Mm. I APRA. APRA rero irimira cyangwa ikomeje imyitozo mu gihe abakinnyi bayo bamwe bari mu makipe y'ibihugu simvuge mu ikipe y'uko ifite uri muri Congo Brazzaville, ifite uri muri Mauritania, ariwe Mamadou Sy, ifite Pavel Nzira uri Congo Brazzaville, ifite n'abari mu ikipe y'igihugu, ikomeje imyitozo ariko yamaze gutangaza ko izakina na Marine. Icyo ni icya mbere. Mutangaza kwa gatandatu ishyorongi rwose ngo nyine ba Johnson bajya kuri ejo kandi tujye tuzaba turiyo urayireba ndayireba amasaha saa cyenda nzaba ndangije saa cyenda ejo kabisa kuri stade ikirenga kuri Kigali Pre State yabo nibyo byo kwibaza ko nta match zihari nange n'ibyo nange nabajije yayijyanye aho abakunzi bayo baboneka ari benshi tujye kureba Chidiebele tujye kumureba Godibo wenda nubwo atari igipimo cya nyacyo amakuru yari ahari ni nabyo abantu batubaza ubundi hari ibyavugaga ko APR izakina na Mukura oya izakina nyuma yaho Mukura yavuze ko ishaka umukino ku wa kabiri aritegura neza imyitozo ayitanga ariko option ya mbere yari hari yari Mukura Mukura ubwo ntabwo abyemeye biba ngombwa rero ko APR izahura na Marine ni dasa navuga ati si igipimo ntabwo ari igipimo kuko buryo uhura n'umuvandimwe wawe hari igihe nk'uko bavuga bati muramenye ba Marine muramenye mutatwicira abakinnyi oya mujye mukina mu kubara ni bya bindi ubanza bibazo uti tuze turi urumva kuri Marine ntabwo hari igikinnyi cyagera kikavuga kiti ngiye kugongana ngogagurane na Mama Dusi oya hagize uwibeshya akanamukoraho bikaba byamera nabi kandi ubwo urumva ni na Marine idafite wenda na APR nta nkingi za mwamba ifite ariko kuri Marine uvuze Fabio ukavuga Taiba Fabio bamwirukanye yagiye subira kwa mugana za ikina Taiba waracyahari ariko nawe bishyabikira ariko nta mutoza ifite Zaire niwe uzayitoza nta n'umutoza wa mugana ko rwasamanza ni mu ikipe y'igihugu nta mwungiriza bagenzi Zaire Zaire se n'umutoza ni team manager uriya Beken yateye igipfunsi ni team manager zinyibukije Beken kamanze mu nzira nta musaza uzi gutera igipfunsi abanyarwanda mu kundo ubwo rero ni APR hanyuma mutanga zagikaba na APR iri gushyira ku murongo bijyanye ni ariko ko atari igipimo cya nyacyo oya nta gipimo nta gipimo nta umukino w'imyitozo nyine cyane byari kuba byiza twari kuvuga ko biryoshye APR izahura wenda niyo Mukura Kiyovu Kigali kandi iyo match nayo ikaba ari match nyayo buryo iyo unabijyanye aho ngaho ishyorongi n'umukinnyi kumva mu mutwe ko ari match yo mu myitozo aba yumva ari mu myitozo cyane so rero nibyo kuri APR ariko mutangaza hagi bakanarwana n'ibibazo interine mu ikipe kuri managing azajya harimo byinshi tuvuga twigendera umuntu wanyuza mitoroshi ariko niba hari muri iyo relation publique yayo hari bivugwa ari bivugwa ku buyobozi kuva kuri chairman APR hari ibibazo ifitemo indani yacyo n'amagambo adashira ariko se ko nawe wabivugaga mu byashize wavugaga ubuyobozi ubuyobozi ko nta komite yuzuye abantu barakuguze rwose nta komite yuzuye barakuguze gute zibangura bate nabaga komite mutangaza ubona ubuyobozi buriho uyu munsi bukwiye gukomezanya na APR APR ntacyo bafite APR ntacyo bafite iratsinda kandi kibe uri Fosinyo rero mbere yuko ujya aho ngaho byo kuvuga ku buyobozi bwa komezanya na ikipe byo nibindi wenda umuntu yanabigarukaho ariko ahereye ku kiganiro twigeze gukora aho mwese mwari mwagera cyangwa ariko mutangaza gihe arahari mvuga ni ubuhanuzi ubuhanuzi bwa nawe bwemewe burahanu n'ubuhanuzi ubundi burimo ibice bibiri ariko nanjye n'ahantu ejo bundi ubwa mbere bushobora kuza gusohora uyu munsi ubwa mbere bushobora kuza gusohora uyu munsi ntabwo bikunda ibyawe ntabwo biretekereza abandi sawa nanjye navuze ko bushobora gusohora uyu munsi reka umuhanuzi avuga ariko sha kandi imana yazi ikagukubita ni amana nta rushingiye w'ingira imana
uhinyura ubuhanuzi Imana ishobora kuzika gukubita urushyi. Hari umuhanuzi wambeshya ati ugiye gukora akisida kandi arayikoze. None se urumva utarayikoze nyine? Kandi arayikoze mbere ataramanuri. Ubu hari n'umutegereje nyine agenza muke. Urumva ko turabaze. Ubuhanuzi bwa mbere bushobora kuza gusohora uyu munsi. Nkuko twabivuze byavugwaga ko nanubu biracyavugwa ntaho byari byajya. Byavugwaga ko chairman w'ikipe ya APR Colonel Richard Karasira yego ashobora guhabwa retirement. Ibyo byaravuzwe nta sinkurushya mu matwi y'abantu barabyumvise. Ubuhanuzi bwawe se buri gusohora. Nta nduru rero ivugira ubusa ku musozi. Ibyavuzwe bishobora gutaha. Hari icyerekezo kubera ko binajyana n'ibyo umuntu abona. Hari amavugurura ari kuba mu ngabo z'igihugu cyangwa se anahoraho. Ayo twe tudasesengura. Ariko muri ya toroshi yacu cyangwa se mu bivugwa bivugwa ko no mu ikipe ya APR rwose cyane cyane kuri chairman wayo nawe ashobora kuba umwe mu ngabo z'igihugu zahabwa ikiruhuko. Ibyo ni ibivugwa. Agashimirwa ku mirimo yakoze myiza. Ibyo ni ibivugwa. Hari igihe nyine n'imyaka ibigeze birumvikana cyangwa se hari factory nyinshi tugiye gusesengura byatuma umuntu asezerwa mu ngabo z'igihugu. Ni ibisanzwe kandi si n'igishya ntandwe n'igikuwa cyaba cyacu. Ese yakomezanya na APR bigenze gutyo? Turacyibaza nyuma. Ubwo rero kubera ko icyo tuba tubigenderaho ubuhanuzi nko ku mugoroba wenda hari itangazo rya minisiteri y'ingabo z'igihugu yasohoye RDF ingabo z'igihugu nyine RDF nyine Rwanda Defense Force hari ibyo basohoye ariko n'uwo birukana gahundi abo nabirukanwaga biratandukanye rero ari byo nyine abantu ba baravuga bati oya nyine ariko n'ibindi bashobora kuvuga ati nabyo biraje oya babivuze oya hari n'abandi birukanwe cyangwa se ba bavuga bati ba sana bakuwe mu nshingano batamisha uninga amazina bavuga bati His Excellency the President of Republic of Rwanda and Commander in Chief of RDF has dismissed from RDF Major General Martin Nzaramba Kano Dr. Etienne Uwimana and 19 other senior and junior officers n'abandi 19 agapuka kabiri kavuga kati he has also authorized the dismissal and lexition of contracts of 195 other ranks from RDF. Aho ngaho harimo nyine abo birukanwa hari n'aba amasezerano yabo yashojwe burya harimo abakorera ku masezerano iyo imyaka yabugeze 45 bagenda bakongera umwaka rero hari ibyo byakomojweho twe turabihuza n'umupira ibyacu twibereyemo byavugwaga kuri ariko batagaragaye aho byemereye na Dennis to be dismissed bitandukanye no kuba wa yagaragaye se ntabwo uri kubyumva rega umbanza iyo uza gusanga yayirukanwe usobanukirwe rega we ikibazo uri kwihuta hari icyitwa dismissal ari nacyo nyine turi gusoma muri rino tangazo bivuga abasirikare birukanwe n'aba amasezerano yabo yasheshwe cyangwa se yarangiye niba ari ku muntu yabyita ariko hari decision of contract no gusesa amasezerano hari iri ibindi biri kuvuga ko hari n'irindi ritegerejwe irindi tangazo ritari iringiri shobora gusohoka uyu munsi cyangwa kuwa mbere nicyo turi kuvuga mutangaza sobanukirwa rero irishobora gusohoka rero niryo rya retirement niryo twavugaga nibyo biri kuvuga ko hashobora kuza irindi ryerekana abahawe retirement babyumve ibyo tuvuga baravuga ko ashobora kuba harimo abandi bashobora gusezerera nawe mujamushyiramo ariko nawe utarabibona reka nkoreshe nka terime ya kinyarwanda kugira ngo byumvikane cyangwa ya gifaransa ya gisivili ngira retirement ubwo nyifata nka pansiyo niba ariko nabyita si byo se uba warakoze ubu sinzi ugeze mu gihe cya pansiyo ugeze mu gihe cya pansiyo iyo wirukanwe usebye
Oya ba wirukanwe nyine. Oya oya oya. Wariye wirukanwe ba wirukanwe. Nyine yusezerewe. Pansiyo. Yusezerewe. Hari ibyo baba. Cyubahiro cyawe cy'imyaka. Hari ibyo baba bakirokonesa. Mu kazi kawe wakoze. Ariko imyaka ni kikwemerera. Ndetse ndacyakomeza. Ndetse yewe. Hari nibindi bashobora kukwitabazamo. Unyumve neza. Ariko wirukanwe. Ariko wirukanwe yirukanwe nyine. Akazi kose gari. Ari makosa aba yarakoze. Ari cyaje afite mu nzu. Byanze kugira amakosa aba yarakoze. Hari criminal record. Ariko retirement yo bashobora no kukwitabaza mu bindi bintu bijyanye n'ibyo bakubona mu yego yesi. Shokubya umuyobozi nyera gutabara gutyo. Yes, ubwo rero twebwe twivugiraga iby'umupira. Ukagera kucyo post nyo yibajije abari cyo dukurikiraho. Koko ibi ko yavuzwe majwi bavuze gutyo ariko serekeraho ese koko ibiri kuvugwa nibiba impamo retirement ikagaragara iryo tangazo rigasohoka akaba retired Kano Richard Karasira bikaba bigasohoka nyine ko ariko bimeze ese azakomeza kuyobora ikipe ya APR dusubiye inyuma gakeya APR nkuko twabikomojeho ni ku munsi w'ejura n'ibyari yigeze kuyoborwa n'umusivili Simba Manda Simba kuva ya ariko we ngo nawe sibwo ntiyasabwa nka CEO ngo habaga ari uyoboye pe utangaza ngo ntabwo ari we wari ku ruhembe niwe wari uyoboye nawe umusirikare mukuru wari uyoboye nyuma nubwo bazanye Alex Kagame icyo gihe bamuzanye Simba Manase yagiye barakorana barakoranye ari vice chairman de amakuru mfi Simba Manase ngo yari nka ukurikirwa Simba bwa buri munsi uzabaze zitoni mushuti wanjye twibiye n'umukinyi turangaye urumva ubaza abandi ni wowe ibyo nibyo jo twihanaga ngiye waho ibyo nibyo jo twihanaga ngo yatwibye umukinyi n'izi nyine uri umunyamakuru wajya kugwa ari mu miki ukorera APR ko ari ngiye twibye umukinyi urihana ntuma ntabwo wihanira kureka kandi twarashaka kwihanira kureka rwose oyagiye mu kiganiro cyacu umurongo twiyemeje n'ubu w'ikipe runaka mutangaza niba uvuga APR niba nanjye ari reyo ibitagenda ubivuge ibigenda ubivuge ngo batwe ikipe yawe ikipe ni yaso wari ufitemo umurimo wahembwa umurimo wahembarwaga wakoraga iki hari umukunzi cyo gihe nuko rero ibyo byayatwibye ubyihano bireke cyangwa ubiganire n'inshuti zawe ntibibi bya mikoro kandi ntabwo tuzahora tugusaba kwihana ejo rwose burya iyo wateruye ingingo nitwe twateruye ingingo tuba urugero rwose twavugaga kuri Simba Manase tuvuga yari nyiri mutoya simbizi numvaga umuyobozi wa APR witwa Simba Manase sinzi niba hari undi kuko nyine bamuvuga kuri radio ba Marcel Rutagarama na bagatari icyo gihe bo babaga bo bogeza navuga n'abayobozi nyine runaka sinzi niba rero icyo gihe hari undi wari uri hejuru we ntarayoboraga niwe yoboraga reka dufate ko ari wowe yoboraga ubwo rero birashoboka ko n'uyu munsi twabona se kugera muri 2004 yes ubwo kuva muri 2004 kugeza muri 2024 turimo uyu mwaka nta wundi musivile cyangwa se twabonye cyangwa se uwa retired wigeze ayobora ikipe ya APR uwayoboraga igihe cyose ikipe ya APR yabaga akiri wowe n'amategeko urabyibuka yanuza ya y'umuvunyi APR yarayagunze ariko tutegeza ka APR polisi nayigonga APR yarayirengagije byo wibica ku ruhande yarayirengagije amategeko ry'umuvunyi ryarindi ryavugaga ngo rirakura mu buyobozi bw'ikipe bw'umuryango runaka umuyobozi uri ku rwego rw'umu ofisi haba mu gisirikare ariko n'umudirekiteri generali muri za minisiteri cyangwa se mu bindi bigo bya leta ubwo byubahirijwe mu yandi makipe APR ntibyabaho kuko byaragendaga ibaze byaragendaga bikagera kuri meya na ferwafa urumva kuba niba uri meya utaba umuyobozi w'ikipe cyangwa se ngo ujye muri izo nzego ariko byaje kurangira nyine ariho nyine ba murenza budara bahise bavaho n'abitwa ba Sendege Norbert ba Gitifu Nyamagabe Jimie bantuza bose ba Godfrey oya inde ba Jean-Pierre nyine Jean-Pierre Godfrey bose abitwaga ba Hamehas ba Hama yari umuyobozi mu ikipe yari umuyobozi w'ikipe yari umuperezida abo bose baragenda ariko abayobozi b'ikipe ya APR bo bakuru mu ngabo z'igihugu bo bavuye polisi barirukanwa
Polisi nawo koloneli ubitegeko rya litadi byagonze andi makipe atarimo APR. Polisi nayo byayikozeho. Polisi yaje aho byayikozeho. Yesizana yesizana dodose. Litadi gukona kano. Yesizana yes, yesizana litadi kano dodo. Twahirwa dodo. Eh. Urumva rero kandi icyo kuva icyo gihe polisi yo yashyiraho yazana dodo ntigeze yongera gushyiraho undi ukikirimo wo kuri urwo rwego na muyobozi gifite abandi yazanye ba retired barangira umuryangombwa yuba retired niko gushyiraho president ubwo mutangazagire rero icyo twibazana rero ni dasi turibaza tutese ibi bivugwa bibaye byo aperi yayoborwa n'umusivile aya yayoborwa ariko ntabwo ari umusivile ukosora imvugo nanone ijana ku ijana oya abayabaye sivile ariko nanone wareba ukuntu muri sosiyete biba bimeze ukabona wembo ntabwo biba ari ijana ku ijana fosite inyuma ntabwo aba ari sivile ihana ijana ku ijana ntabwo kaba kakirimo kandi iyo anafite ubushobozi nyine nibyo wavugaga zari zavu hari igihe aba yanagaruka wowe uri kubifata abasivile yewe ntabwo ariko abandi bintu reka tuvuge retired wabundi ugusanga iwawe babandi bimuturanye wabandi bajya mu no mu banyeronda bo babaye abasivile wenda mutangaza unyujujemo igitoroshi uwavuye muri izo nshingano z'igisirikare nk'uko mubivuze amateka ya APR nta na rimwe irayoborwa n'umuntu umeze gutyo urumva ariko bishobora guhindura amateka kuko buri munsi umunsi APR irahinduka hari twagiye tubona abandi bashyashya bagiye bagibamo twashobora guhindura politiki aba ati tugezeho siwo reka tubanze twemeranye na Faustin ko ari ubwa mbere ryabibaye iryo oya tubanze ariko ntabwo arasezeye ubanza ubigire oya nyine twamaze kubivuga nyine ko biravugwa ni ibivugwa ku muhanda ntabwo ari no ku muhanda ku muhanda ntabwo ari ku muhanda oya interine wari ubona umuvugizi wa gisirikare bishobora kutarenza uyu munsi cyangwa se kuwa we bishobora kunakurenga reka nkwibwihore noneho atasohotse hanyuma rero teganya hanyuma rero oya natwe turi ariko twavuze ko biteganyijwe ntabwo byari byabo nge navuze ni icyo nshaka gukuraho kwa Faustin uwo ku rwego rwa koroneri nubwo yaba retired yewe uretse na koroneri hari na ba meja baba hari akantu kaba kakibarinkinga ubwo ni ukuva kuri n'aba ofisi kuva kuri lieutenant burya hari akantu kaba kakibarinkinga n'urwo rwego rwa gisirikare hari igihe uba wahamagarwa ugahamagarwa mu mirimo runaka kaba kakirimo ikoze ndebye amacumu agerwa ibimubayeho akikirimo ese abaye usanzwe APR yasipota ibyo bintu byo kuvuga ngo dushyireho umuntu abantu cyangwa se uzanahura n'abaturage bisanzwe gutyo n'abantu nubwo uvuze ngo wenda ibyo bigenda bivugwa bivugwa ku ngoma ye kandi ari umupira utandukanye n'igisirikare none se ceyamani generali Mubaraka Muganga wahoze ari chairman w'ikipe ya APR akiri chairman w'ikipe ya APR ntabwo abantu bamwohererezagaho imijugujugu yo mu mupira kandi ari generali umupira utandukanye abineza yavuzwe bike oya minisitiri wewe ndaba ari umusivile ari igihe abantu bakoherezayo udutero duto ariko niba generali Mubaraka Muganga yari chairman w'ikipe ya APR hagira ibitagenda neza tukanenga urambwira ko noneho niba kuki ushaka kuvuga ko koroneri Richard Karasira ariwe abantu banazeyo imijugujugu kurusha uko twayinazeyo generali Mubaraka Muganga akiri umuyobozi w'ikipe ya APR ko naho abantu bayinagagayo ureba uko yasezererwaga ariko urumva cyangwa iyo yavugaga ngo tuzagira mu matsinda ntibayageremo ntitwahitaga twataka tugakora kontratake ikomeye yasesengurwaga hari ubushobozi agifite mu gisirikare n'igihugu kimushimira n'urusi uyu ntagihari urabona bamusezere nyine turi kuvuga ibyabaye mutangazagi icyo nshaka kuvuga ni uko nta kidasanzwe cy'umuyobozi uwo ari we wese yasesenguwe cyasesenguwe kuri iyi ngoma ya Rishari ya koroneri Rishari Karasira kugeraho abantu bazana ibiryo ku kibuga impamvu yatatse njyewe ubundi muri rusange mvuga ko ari we wiyatatse
kuko yiyatatse azana abantu nk'uko na mutangazaje ariko abazamani n'ababazanye azana abantu bashobora kumena amabanga ku buryo bworoshye abandi barabazanye n'undasi niba baranabazanye numva ne muvuga amazina ndavuga amazina uretse foto Denis niba baranabazanye ariko bo nibuze bashoboraga kuba bararubika amabanga cyangwa se cyangwa se bose baramenye bashobora kuba batinya no gupfa kureka ahubwo bari bafite umuntu utaramenaga amabanga ubu nguyamena uburemera ko APR iri hanze nyine biraterwa n'abayibayemo ibisambo tutemeraga yizabayeho kwebwe rero ibyo ntitubireye nyine wowe urabireba mutareba ariko nkanjye wayibayemo kandi wayibayemo kera tutureba abayo iri ku gasozi ugereranyije oya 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 nagaru gambere baye gusuzi gutya kubga kamarade kamarade yakungira yakumiraga hari uwihengekaga ngo avuge ngo chairman runaka nago nawabwaga se mudakwirwara kuri radio banzu umwanya runaka uracyabibona bihari ariko se genza makeye hari chairman w'ikipe wigezayo burapere hanyuma abantu bakihandagaza bakavuga ngo anwera hanahana wiya barabaye kamarade se yavuye atutswe biki kamarade se yari chairman ariko nyine wagaragaraga uyu nguri chairman n'undi muntu wagaragara bashaka gutuka niwe batuka ariko niwe ugaragara nubango yagira secretary cyangwa nawe abahurwaho oya niwe ugaragara rero seronda APR ifite undi muyobozi APR si wowe muyobozi uzwi ugaragara ese mutangaza oya mbira oya mutangaza nyine chairman wa APR baramwespoje buryo mutangaza reti musama kweri yafite kamarade Alex Kagame bigeze bavuga bari bafite umunyamabanga wakoraga kamarade niwe ugaragaraga niwe tumira mu press conference akavuga oya icyo tukubwira ariko abandi uyu nguyu yasigaye twamvuje musi usigaye kuri komite wenyine uzatakwa oya buretse akiri kumwe na Regis akiri vice chairman oya Regis yaragaragara ko nubundi hagarukwaga wiyeze wane interview ya Regis niyo mpamvu nanjye nakubwiye nyine niwe niyo mpamvu nanjye nakubwiye niwe ugaragaye niwe wiyexpose nawe avuze ati ujya mutunga amacumu muyatuga giye kuri njye ugaragaye niyo mpamvu nawe niyo mpamvu nanjye nakubwiye twamukanguriye kuzana siwo twese ronda twice amategeko twavuze twavuze amategeko wimvugiramo uze kuvuga mu mwanya wawe niyo mpamvu nanjye nakubwiye nti niwe wiyexpose icya mbere yarabanje azana abantu azahora ahura nabo kandi mu bintu bitagaragara neza imbere ya rubanda nkabande abo bakorana bose nyine niwe chairman ariko yabaye umuntu umwe ntoki ngiye ugaragara uretse ngiye yose kubizi niba uvuga uti wenda nzanye abantu tuzahurira ahantu runaka abahe muri ibyo banandi ujye ubavuga ariko ujye ubavuga n'amazina wowe kandi ubazi mbaze mbajyana abantu tuzahurira ahantu runaka abahe se bahurira tugahora turi wese wemera ko umuntu yajya kurya inkoko imbere y'abari abana baba bayishoroye none se nyine umva ye kandi nawe uri kongera ukinyuramo biteze nawe ahubwo urabyemera wowe ntabwo ubyemera ntishoboka ntabwo warira ari inkoko urumva rero ni ikibazo n'abantu ari ibintu bishobora guhimbwa hari ibintu ushobora gusebya umuntu ariko mutangaza ibyo kurira ku myitozo bije vuba kandi byarabaye ntabwo bishoboka nibyo yizo fote ni ukuri kw'imana mu ijuru mbikurahirire APR oya ndakurahira manike n'amaboko wirahira nabyo mpamvu nakubwiye nti abantu baje muri APR bafite aho bakunda guhurira wenda sin supporting abavuga ibyo mutangaza inshuro imwe twagiye ariko Novica ahari ntihari ibiryo n'ibyaye oya ariko bari bateguye umunsi wo kuba batumye abantu makuru bavuze ati ngo birahaho noneho se byahora gutese oya noya fote tukaje uhimba ibintu mutangaze Leonidas arakubwira ikintu uyu munsi ni bwa APR ibyayo bisohoka cyane oya gusohoka reka tuve mu nanjye nayibwiye ko urumva reka tuve mu kwitandukanya n'abanyamakuru reka tuve mu myitozo tujye ku runywero niba ahorana n'abo bantu bari aho ngaho wageze ngo rubanda ruza aho ngaho nirubona ikintu runaka niruzacyuririraho rugahesha isura cyangwa se rugatera ya mijugujugu bikagaragara neza ugushakaho mu cyuho urumva ugushaka mu cyuho wese agutugira ari burakimwe araribona umutangaza hari igihe uba wamuhaye icyuho hari igihe uba wakimuhaye niba umuntu avuga ngo azagutegera mu nzoga ukaba uzirimo oya kamarade ajya kuba muri APR kamarade amaze gusobanura oya amateka y'umuntu ushaka gukoresha ibintu nyine yakubwiye ko azagutegera mu nzoga ndaguhera amateka aka kanya urazikunda ndaguhera amateka
ni wazivamo ndaguhera amatesi banza usubize icyo kibazo ubimenye oya wamenye gute wamenye gute wamenye gute mutangaza hari ahantu horosheho kugute oya oya foste nta muntu oya umuntu wese kugira ngo ushaka ikibi umva ashanwa n'inkweto wambara ni gicucu kugira ngo Dennis ubimenye oya ronda oya ugushaka ronda nawe ugushaka urabajije ngo wabimenye gute hari umuntu uyeze kuvuga ngo siri yakwira amategeko arareba urabibajije ngo kubwira umuntu ugushaka gusebya nta muri cyo gusebya urabajije uti wabimenye gute njyewe tuvuga urugero nicara ahantu runaka ndahamo ntabwo ibyo ntabwo menye ko oya menye ko uriyakira menye ko umwanzi wawe cyangwa umwanzi oya umwanzi ugira umucunye oya nashaka bivuge uretse gato mudaraza ariwe ashobora kunsanga nashaka bivuge none njyewe nahinduye amayeri nkajya ahandi ntabwo umwanzi atazansa oya uburyo umunyamayeri ushaka umwanzi wawe umutegera aho ushaka nk'umuyobozi wiyo krebe nibi nakwiye ko ugaragara muri ibyo bintu cyangwa se naho hantu iyo page tuyi horoheye abantu bazi page nago nyonyeka sawa muvuge nago nyonje kuvugaho sawa ese ko wende imvugo oya tuyireke kuko ngewe ndumva okay ariyo topic twajanga tujye kuganira nawe muzanye bya bintu by'ingingo zizanye nawe yo kuganira oya unywera ahangaha ujyana aha nkabanzi ko bazahamba niyo wagira ute nkabanzi iyo ukunda ikintu cyawe uzi ko kitari manyanga atari amafuti ugihagararaho umuntu umugabo ntuhagarara mu mafuti sibyo oya fostinyo oya nyine byemere ariko byemere umugabo nemere no gukora amakosa oya umuntu umugabo no gukora amafuti no wirinda amakosa umugabo no wirinda amafuti ndondase niba ntacyaha ufite niba ntacyaha ufite aho wicaye ntacyaha ufite oya urengase uriya mwana oya uretse nawe banza ureke nange mwambaye umwenda oya kera ntarajya mu itangazamakuru reka twumve mutangazaje uretse gaturetse mutangazaje uri kuvuga ngo iki ngenda kubwira ngo iyo uzi ko nta hantu wicaye nta makosa ufite sibyo nta n'icyaha wishinja sibyo ukomeza kubaho kubaho amagambo urereka kandi abagambo umugabo yihagararaho mu mafuti oya ni none se niwe mugabo oya none se ni umugani w'ikinyarwanda njye wuzehimbye buriya rero mutaje oya oya uretse oya umugani banze uvuge ni wowe njye wuhimbye buriya ngo none se ni umugani w'umugabo oya none se mutaje oya buretse oya banza none se amafuti yawe nyavuga nga nk'umuntu wigisha urubyiruko oya ariko abantu babyumva ingingo turi kuganira ni imiyoborere yawe oya ntabwo ntabwo ari imiyoborere mwazanye ingingo itari na ngombwa oya birajyanye birimo gutete urazana ibiki navuze nti uko inzego zigenda zikurikirana niko ugenda ufata ibyemezo bitandukanye bijyanye n'urwego wagize reka duhere urugero buretse oya izo ngero zawe ni izi kasa nashoboraga kujya mu gakaba ariko muri karitsiye ni urugero harimo rwose n'abacuruza no mu makara byose n'imiki nkaba nawe yego uko imyaka yagiye yicuma nkajya kwiga muri kaminuza ubwo nabwo ndacyara aho ngaho hari ibyo nagendaga mpindura mvamo cyane rwose maze kugera kuri mikoro hari ibyo nagendaga mpindura mvamo ubu bangiriye icyizere bakangira umuyobozi w'iradiyo hari ibyo ntahindura cyane hari n'abo ntakongera no kwicarana nabo ibyo nabyo ni ibintu byikora byizana n'iyo izo nshuti zawe zabirakariramo ngo zakubuze ariko kubera inshingano na pozisiyo urimo nazi kandi akanyenyeri zikanyweraho iyo ziri najya kuzihuza nazo ntibubujijwe ariko mutangaza umuyobozi w'ikipe wikururanye n'abo banyamakuru wicaye aho adakwiye kwicara ibyo bigomba kuzaho niwe muboneranana hari abandi basangiye naho byasazi abayobozi b'ikipe nawe umuyobozi w'ikipe wakoze ibyo wese byamuhaye ariko se muzi inshingano bamuha ikipe muzi inshingano bamuhaye
Inshingano bamuhaye se no kwisanisha n'abaturage kimwe n'abaturage. Bamuhaye inshingano zo gusohora zo gutuma amabanga ya Pere. Amabanga ya Pere yasohotse kwera we. Cyangwa namwegwe mukunda kuvuga. Kwera bo bamwegereye. Oya nyine abo ngabo nyine bahirukane. Baburi buvuga. Rubureka vuga we. Utangaza uradefanda cyane. Oya gutefanda gute se wowe wisubiriye mu kavuga haje ma Pere bayitera umwaka. Oya awiye. Haje ma bagiye batera umwaka. Abo abo bose bari mu kandi warabivuze. Abo simbemera arabonemera nanjye. None se urumva nyine atari abo bagize. Nyine oya nawe yagabaza uburyo babazanye. Wacha. Nyine uzamuhamagara mubaze se abantu bazanye bate. So ubwo mutangaza cyo twavugaga n'icyo kimiyoborere ya Peri ari kugewe mbibo mu ikipe bamusabye mu cyerekezo nyirigihugu biragoye ikipe biragoye ko hanyuma rero ubundi buhanuzi butaha nubwo gutegereza bwo kumenya ngo oya ibyo buhanuzi bwa azakomeza kuyobora byabaho cyane ibyo bazashyiraho undi oya byabaho nibyo buhanuzi uje aja kubanuzi na twese nakubwiye ko imbere ibi bije No kandi gihaza bije byatotera Ferwafa mutangaza ari mu murongo mwiza cyane cha warayari yetu nyarya sanyarya cyangwa tuzayarya tu none tege nakubwiye ko na komite agira sije naburi neze karami nta muyobozi afite nta ufite nta buyobozi afite ariko mwena abantu uzana abantu kadafini watubwiye ngo afite umurimo oya kadafini komisiyo ntabwo ari umuyobozi uri muri komite uretse wambwiye ngo abangajwe nabaye so wambajije ndabwira ntabwo arashyirwaho ubuyobozi bwite bihaye umurimo oya ni wowe washyizeho komisiyo ariko komisiyo na komite ya APR ngenzura mikorere ya APR nkuru ari igura abakinnyi kuko ari igihe njya mbona mumushinja kandi si ugura bwa nyuma finishing ifite abajenari batanu bicara ku meza kuko ati uyu mukinnyi turamwemeje ariko niba batanze raporo oya ntago ari we ndakurahira Leonidas APR ifite komisiyo ishinzwe kugura harimo oya harimo komisiyo ishinzwe kugura harimo n'abanyamakuru sinyihakana iyo komisiyo sinyihakana ariko uko byagenda kose mbere yuko bigera kuri iriya komite nkuru wavugaga ntabwo chairman byabura kumunyuraho nyine nawe ni umwe bicara muri abo bantu batanu sibyo ariko ntago afata icyemezo kuko urabizi igisirikare yaba ari perezida w'ikipe igisirikare igisirikare kizi atwigendere ibyo bintu bavugaga ngo Lamine Ba ngo agiye kuza ngo na chairman ntabyo azi uranshinje ibibazo ariko jewe nakubwiye ko APR ifite abagura tunarebe ese hari icyo bya perfect iyo nayo ni indi ngingo ishamikiye arahari biramutse bibaye ko anaramutse abaye retired niba mugumije nk'umuyobozi azahemwa nk'umukozi uhemberwa APR kuko niyo azaba ashinzwe azaba se CEO none se azaba ashinzwe iki azaba kandi kazi ko kujya kuyobora mu gikari none se ahemberwa ubwa APR arabuhemberwa ubujya ni umukozi wa gisirikare nuko rero none aho rero nicyo cyo kwibaza njyewe nanone ariko tunayisoze ubuyobozi buramutse buhindutse hari icyo byakwafekta ku musaruro w'ikipe icyo nacyo tukirebe nta na kimwe njye mpamya ko hari ibyahinduka hari ibyahinduka umusaruro wakwiyongera se cyangwa wagabanya uzanarenga ariko si we gusa keretse ahindutse na sisiteme nyine ibyo by'imigurire nabyo bigahinduka oya bizana ko byagenda kose ubwo bizahinduka nibyo na peri abo banyamakuru bagaruka nabo bakagenda APR nka institution igomba kugira kwibaho APR si ikipe yo kugira abanyamakuru ikoresha tubivuge n'umuvugo za nyazo icyo kintu ubu na Rayon Sport twabivuze nayo makipe yose nta kipe igomba kugira abanyamakuru nubona ndi APR wowe urashaka iki njyewe ndi APR nta munyamakuru n'umwe najyana mu Misiri uturutse ahandi hantu runaka keretse Mutoni Krehere ubihemberwa undi wayo ni uwihanganye Haridi nawe ubihemberwa wenda nkagira n'amasezerano n'indi radio niba ari y'igihugu ntumbaze iwe uri buwunyuzeho abandi mukitegera ibitangazamakuru byanyu bikabategera izi nitegeye ubushize ntabwo radio yantwaye aha sizaba ndiyo
Kadafi ubura yiteguye za Yes nijyo rero muri APR twari turi kugaruka ku buyobozi bwayo APR burya impamvu tunayivugaho ni ikipe ifite influence nini mu mupira w'amaguru y'abantu bahiga umuntu hari uwo bagamije nawe urugero rwawe barwumvikana sawa twagiye APR football club ya Manuel Bis Bishop duterekereho mu gihe abandi bahugiye muri ibyo irimo bikorwa ibyo none irasinzira se twavuze abakinnyi aguze none iguze bisi nubona yanditseho minadefu uzaza nkubita ikibuno bisi yageze i Kigali se mu mezi abiri abe i Kigali yapakiwe iri mu bwato Songa logistics ibirimo irimo ubwo APR igiye kwiyongera kuri Kiyovu mu makipe afite imodoka zayo mu Rwanda ni ikipe imwe ifoto quarterbus kajya gutega bugenzi mu Rwanda ni ikipe imwe ifite imodoka yayo ariko umuntu agira ibi bakora n'ibyiza aka kantu k'iyi modoka yuve ntari yabuze ariko yari yashimuse ariko niyo turi kuyazanye mu buyobozi niwe wikoze wajya kuyandikishaho ntabwo wibuka tuvuga dutse oya natushire bus ahita yiruka ajya kubyandikishaho Kiyovu ni bisi nouveau modele igezweho nouveau modele nziza cyane nziza Bishop watora ari ugashyiraho bisi oya ntagarumbu bimusaba imbabazi arayishyiraho bisi ikipe APR APR niyo ya mbere yatunze bisi mu karere henshi amafaranga yayishyizeho yazanye bisi iyi iraza ryari oya Faustin banze umbwire bisi wabonye mu makipe iyi ngiyi ndabona imeze nk'iya Real Madrid niyo nanjye wenda batanshinja gukabya ariko iyi bisi ni nziza pe kuba dukurikiye abari kuyibona iraza mu mezi abiri abiri i Kigali ntiyaba yaratumijweho na Minadef ntuse ntidushingwa pe dushema muyobozi niba ari we wayitumije bavuze ko bashaka bisi ya APR uko ibi biwa mugani kandi APR bisi ko wajya wishinja kugenda ugatiriza Minadef zanditseho RDF iyi ni bisi ya APR ya APR yose ibirango guhera kuri zeru ni nziza cyane nziza cyane wayibonye mo imbere aho ni indani hayo wasanga se ese ni za Real Madrid icyo mvuga iyi bisi ni nziza turabidushime wasanga ari ubuyobozi buzajyaho bwayitumije oya abariho bose bazasiga basubwiye igikorwa nk'iki abadukurikiye umugani wa Joseph mujye kuri cano mubanze murebe iki gikoko APR igiye kuzana ari amakuru ya mutangazaji noneho ndakubwiye ko njyewe mvugana n'abari imbere ntabwo mvugana n'abari hanze iyi ni bisi nshya bayitumije se kumbona yanditseho Mercedes Benz nyine ni ku ruganda rwa Mercedes oya ni nziza cyane ntabwo bya bindi byo kuvuga ngo Hyundai ngo cyangwa ibiki oya baravuze ati turashaka kugarura bisi nk'iya kera yakangaga umuturage niba bikozwe na chairman tubimushimire arashaka bisi ubishe kwa sekse ariko niba hari n'ibyo adakora byiza nabyo ntitubimushimire yarabanje oya icyo ofisi ya pe na wowe iyo wageze ubona ko ari ofisi y'ikipe ofisi itarimo abantu bariyo bakeya bariyo ariko bariyo jene zariyo situyeruka yakira sarupongo ntabwo bangona akadi oya ntabwo urajyayo ujya muhamagara kubwira interevi umuhuriye ofisi itarimo umunyamabanga ibikombe ntabwo ubonye amafoto yawe yigira abakozi b'ibikombe ibikombe ofisi ni iki toni ntabwo wica rero uzajya umuha interevi ofisi ni inzu oya hamagara oya umuvugizi wa APR rero ko utamusangaye kuri ofisi oya mutanga ibyo bya ofisi byore ibyo tubwiye by'imodoka ni sawa ariko rero iyi modoka nunatubwire ibyo rero nidaza kubaza si ya Minadef no se Minadef igura APR ya makipe n'ishinzwe amafaranga ya APR uko rero ni Minadef oya wasanga ngo ni bisi ya APR wasanga ari igitekerezo kimaze igihe nyine ubwo rero ni wowe ushaka kubyumva ngenda kubwira ko APR imanuye bisi ariko icyo tureba ikiriho iyi bisi ya APR ni nziza cyane ikiriho uwayizanye uwo ari we wese wayitumijeho uwo ari we wese none se amafaranga nayo ni amafaranga ya Binadef none se rero bavuga ngo ibiki ubwo rero ariko yasanye igitekerezo kivuga ngo tumanuye bisi ya APR igaragaza ibikorwa bya APR sibyo kubera icyo polisi utaravuga ngo kubita amanuye bisi yayo icyo mvuga nihagera tuzareba
Oya, ni wasetse cyaje uvuga ngo hari iby'ubuntu bari batatse biranga. Uko izakoreshwa nibyo bizadetermina. Izaba ari nuko ya yindi ya kera yabaga ari APR rundo bise. Hari wiyezu yijyana mu yindi mihango. Aje ntabwo yajyaga. Reka reka, nta yindi mihango yajyaga. Iyihe? Ya yindi ya kera. Naje, yari ya APR gusa. Ahubwo ubu ngubu isigaye. Ahubwo isigaye seranga. Ikorerwa mu bukwe. Oya baregurishije bahitaje cyamunara isigaye ifite plaque za private. Eh. Yagiye muri yari yaracaje. Yo the ben yo yakoresheje muri bwa bukwe. Ibikoresho bishaje leta ishira ku isoko. Sibyo kugura ibishye. Eh. Rero noneho. Iki ni noneho. Iki ni igifare bya muno ye. Nuyibona yanditse Minadef. Aho uzaze mutangaza RDF. Uzaze mutangaza nshinje ngo ivara tubeshe bisi na gari ya. Azabanditseho APR. APR. FC. FC. Kuri plaque wenda ya kubisorera byahenda nago mbaza bishiro kugiki bazashiro plaque zisanzwe jana ya nanyina ngo mbashigiki ko plaque irahenda urwa numukire yanditse ikintu bya byahaye oya ubuso wabonye kugura iyi bisa mamiliyoni oya oya kwandika niyo ya oya kwandika APRi nago gemba shigiki nyine se yabura oya bazandikeho Minadef cyangwa ibindi nge nago mbishigiki nibandika ro Minadef yizabiri ya gusa no gukoresha zero private nkuko diri yagenda mu modoka ya APRi urumva nuko umutoza wunda se mu modoka ya APRi none se ni igitekerezo cy'ubuyobozi n'ubuyobozi bwayitumije ni Minadef yayitumije oya bwasabye bisi yabo yari yatagiye kujya gukora logistique ngo ducene bisi ijya mu ntara reka dushime ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'igihugu yes bufashe icyemezo cyo gushakira imodoka ikipe ya APR FC nyine ni kurumva kuruta ibyo gushyira imbaraga mu by'abanyamakuru mu bisi noneho none dasi nyamara mutangazaje iki gitekerezaho ibyo ni byari mushaka mwagiye mushinja ngo nagira PC yayo izaba yanditseho APR FC ibirango izaza nka nyuma y'igihe kingana gute senguye amezi abiri yaba yari i Kigali kubihakana se ngabe nguko rero ni APR satanu zirageze reka dutumike cyangwa se twamamaze tubaza mu kanya runini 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 rumurika cyane mu kanya turaruseseka muri Lyon Sport ibyaho nayo byayogayoze amabumi umutoza ariko yatangaje wateru yiruti ni mukera gati aha narwo turaje rwose twinjiremo ibyo byari bya APR twizere ko bijya ku murongo wenda ejo cyangwa se kuwa mbere tuzaba dufite indi mvugo bijyanye nyine ni byemezo by'ubuyobozi bukuru uzaba bushyiraho ko twabivuze guhera kuwa mbere byarabaye oya birategerejwe kandi gutegerezwa kwawe jo usanga uhushije ikimenyetso n'umusha ikimenyetso kibi ushyiraho n'amafaranga n'uhusha yashyire muri gorilla gate ntabwo urihana oya rwose gorilla gate batega uzirukanwa cyangwa uzagumaho